Muri iyo nama yahuje ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda RAB n'abafatanyabikorwa bacyo baganiriye n'abacuruzi b'inyama abafite amabagiro ndetse n'abacuruza amatungo ajyanwa kubagwa mu byo bunguranye ibitekerezo n'amabwiriza agenga ubucuruzi bw'inyama n'amabagiro imbogamizi zigaragara mu bucuruzi bw'inyama ndetse n'ingamba zafatwa mu guca akajagari n'isuku nke ikunda kugaragara mu bucuruzi bw'inyama nk'uko byatangajwe n'abacuruzi b'inka zijyanwa mu mabagiro ngo biragorana gutwara inka akenshi ugasanga bagongana na polisi mu mihanda barengeje amasaha yo kuzitwara ibyemezo bibafaterwa kandi nabyo ngo ugasanga bibaturwa hejuru nta nama bagishijwe uyu ni kimararurungu mberarora ugemura inka mu ibagiro rya Kicukiro twebwe abantu bacuruza inka ubundi imbogamizi ziracyahari kuko amategeko yose aza bubaza ari ibyo bize gusa mu mpapuro ariko bataragiye kuri tere ngo babaze abatekinisi cyangwa se babaze abakora uwo mwuga gutyo rero urugero iyo bavuga nk'inka bazipakire be kuzizirika be kuzihungabanya be mbese kugira ngo inka batayigirira nabi inka ntabwo ari umuntu no kuvuga gusa ngo ijyemo umudoka ririyangira Dr. Christine Kanyandekwe umuyobozi wa RAB wungirije ushinzwe ubworozi yasabye abarebwa n'ubucuruzi bw'inyama bose kurushaho guhesha agaciro umurimo wabo abizeza ubufatanye n'ubujyanama aho kugira ngo bajye bahura n'abakozi ba RAB n'abashinzwe umutekano ari uko bagiye kubafungira ubucuruzi bwabo Kuri ubu amabagiro yemewe ku rwego rw'igihugu hakaba ari ibagiro Sabana rya Nyabugogo na Satra rya Kicukiro ariko hakaba hari n'anda akorera ahantu bataragira amabagiro yo ku rwego rwifuzwa umuntu ucuruje inyama mu buryo bushobora kubangamira ubuzima bw'abantu akaba ateganirizwa igifungo kigera ku mezi abiri n'amanda agera ku 100,000 nyuma yo gufungirwa aho yakoreraga Nyaburanga Vincent Televiziyo Rwanda